partea ta și o voi come zucine. Ya tertigo muri promosiyo ya Yorakash anga turi akabari muri gare ya Nyabugogo aho twaje gushikiriza muri ka gasanduku aba banyamahirwe Milioni buri munsi milione piri buri cyumweru igiye manyamakuru miliyoni makumyabiri ntucikwe nawe waba miliyoni uyu kabari we munyamahirwe wabashije kwegukana miliyoni ujya gukina ino promosiyo ya Yorakash ni iki cyatumye uvuga ngo reka nanjye ngerageze amahirwe yanjye nateze amatwi radio numva bari kubyamamaza navuga ati nanjye kanjye mu kureba ko nazayatsindira ntangira nkina mbona ari ibintu ni ukuvuga ngo watangiye ukina wakinye inshuro zingahe nakinye inshuro 12 inshuro 12 wari ukoresheje amafaranga angahe mu nshuro 12 nimaze gukoresha 180,000 ni 180,000 ubu ngubu noneho kubw'amahirwe promosiyo ya Yorakash ikaba iguhaye amafaranga agera kuri angahe reka abantu bari kutureba imaye 970,000 ni ukuvuga ngo ni akayabo k'amafaranga 970,000 aya mafaranga kari menshi ugiye kuyamarisha iki mu buzima busanzwe nacuruzaga ngiye kwagura umushinga wanjye iby'itanu rya guhindurira ubuzima niryo ukeneye ngo ujyore kashi na Airtel Tigo andika umubare rimwe wohereze ku 155 cyangwa uhamagare 155 ubone amahirwe yo gutsindira miliyoni imwe buri munsi miliyoni ebyiri buri cyumweru ube wanatsindira igihembo nyamukuru cya miliyoni 20 buri Yorakash hamwe na Airtel Tigo umurongo ukoreshwa na benshi mu Rwanda